N'indibagiza abaswa ya Rubera nziza ikubise ingendo mu maribori, ikagira ingendo y'inyarubuga, ikaba bituragiza by'amagambo, ikaba iyayo ya Rukerabirori. Reka tuyirate, reka duhague ibyiza, dore ikibamba gitanzwe n'Umunyarwanda. Ihawe umutware wo mu Banyakare. Reka tuyishime, tuyihe amashyi n'impundu, kuko dore n'uyitanze garamikwe. Bashyitsi beza, reka tubakire urukundo n'amahoro by'Imana. Aho mukuye, Imana izahongera imigisha, nta kindi twarira. Inshuti y'ikibamba kibanguriye, haguruka uvuge. Ndangamirwa ya Ruganza mu nganzo yarurize abayize. Haguruka wamvura. Bazayihinda. Umuhoro ukore mu mbavu mwumva. Muhizi, Muhizi wa Rugango, ntubwira ko waneshije intimba y'inkiza abagamba niyampaye insigo abahizi, uwayitanze ni umugabo. Aragahoraho winiga ishyamba, ntiwandushije kuriragira. Reka burata ntwari ruharirwa shema, dore niyihawe umugabo. Niyo bayizi ndatirwa abahizi y'urugamba n'urugangazi bayitaga iwacu ni ikiraramo. Oya, ntabwo tuzarara imbogo, tuzarara iwabo w'inyamba Rutebezambuga rwa Gihana. Oya, wikwicara. N'urutizuka indanagirwa mu kutagira indangamira ku bahinga ruharigwaje mu mutwe wa bagome kwizima kitateresha mutabazi mugabo wawe ugabutse rugoma mwene ruguru namwimya kamwima barihira naze kumarishwa n'ibyuma twarabyirukanye naramwe umuyenda muherekeza waze kumufunda basanze umuheto w'Inkotanyi wigeza mu nzira nk'ubukombe bw'intare. Cyane urabona aho bigeze, kandi abashyitsi bacu badushaka ko bahungabana, turashaka ko bagera mu rugo amahoro. None bashyitsi bacu, uko byose ntabwo mwatangira hanze, wagira ngo bari hano mu nzu. Ndumva hari abashyitsi bakuru bashobora kwicara hano mu nzu, bakagira ikindi kintu twongeraho gatoya, ubundi noneho tukabasezera mugasubira mu rugo. Gutaha tuzaba dutaha byari kare, igihe cya saa sita. Nakwemeye umutuka wawe.